nshuti mukunzi wa Maxmed TV tuguha ikaze mu gice cya kabiri cy'ubuhamya bwo wahoze yitwa Ndayambaje Shabani ariko Imana ikaba yaraje kumuhindurira amateka ikamuha izina rya Habagusenga Jean de Dieu. Afite byinshi yagiye atugezaho mu gice cya mbere, yatubwiye inzira y'umusaraba yanyuzemo ubwo yari akiri umwana muto, atubwira ubuzima yabayemo bukakaye ubwo yise ubwa gisitari, ndetse yatubwiye aho Imana yaje kumukura nyuma n'uburyo yaje gukizwa. Urabikurikirana neza muri iki gice cya kabiri cy'ubuhamya. Reka tuguhe umwanya wiyumvire ndetse tukurarike no kuzakurikira igice cya gatatu cy'ubu buhamya. Ikiza kubaho naringeze aho navomeraga abantu bakama igiceri cy'ijana, noneho mu kuvomera abantu muri ubwo buzima ndabyibuka uwo Jean Paul tujya gusenga kuri uwo munsi. Icyo gihe noneho nihuze cyane, ubwo nari maze kurwara mu buryo bukomeye, mbabara cyane ku buryo no kurya hari igihe byananiraga. Ngiye gusenga, Imana irambwira ngo guhera kano kanya ni njye wakuzanye, ndagukijije, ubwo buzima bw'ifiye rubamo mbugukuyemo. Ibyo byo kuvuga ngo bro capo natwitse ibiki n'ibiki, hari ijambo twakundaga kuvuga, hari inkweto twambaraga yatimba twakundaga kuvuga ngo kandagira umwanzi. Wabona ngo umukozi w'Imana ukatavuga ati kandagira umwanzi kabisa, uriya ni umwanzi. Kubera ko ibyo yatubwiraga kuva mu byaha, kandi twebwe nubwo twabaga mu byaha twumvaga ari bwo buzima, twumvaga ari bwo bufiyeri, twumvaga ko ari byo sawa tu. Tukumva kabisa Imana ibigukuye muri ayo mateka navuga mabi, muri ubwo buzima bw'ubustari, muri ubwo buzima bukomeye. Noneho waje kujya gusengera, waje kugenda se uwo muvandimwe aragusengera, byaje kugenda bite? No kuvuga ngo nihuse cyane bitewe n'iminota dufite, naje kuza kujyana n'uwo mupapa, aza kunjyana ku rusengero mu cyahafi mu cyumba cyo kuwa kane. Korali yitwa Bethesda iza kuririmba indirimbo ikomeye, irarimba ngo tukiri mu butayu. Hoya ni korali yitwa Sayuni, ngo tukiri mu butayu ngo inkweto zacu nizadusaziyeho, ngo nizaducikiyeho, ngo imyenda yacu ngo niyadusaziyeho, ngo waratugaburiye ngo nitwishwe n'inzara cyangwa inyota, ngo indwara zarakize. Ndavuga ni mu byo aribyo byose, nanjye guhera kano kanya reka ngende mfukame. Sinzi uko byaje n'uburyo niyumvisemo kujya gufukama, njyewe nisanze nafukame. Maze gufukama, umumama arambwira ngo guhera kano kanya Imana iragukijije, Imana irakuzamuye, Imana iragukomeje, Imana irakwambitse, Imana irakugaburiye. Ndagira ngo nkubwire ko guhera ako kanya nyimara kubwirwa ayo magambo, nahuye n'ubuzima bukomeye cyane. Noneho bugoye ubuzima nahuyemo nabwo ni ubuhe? Navuye mu buzima bw'ibyaha ninjira mu buzima bw'agakiza. Ni ukuvuga ngo mvuye muri ya nzira yagutse. Yesu yaravuze ngo nimba ushaka kunkurikira, hari inzira ebyiri, hari inzira ifunganye, hari n'inzira yagutse. Iyi nzira yagutse irimo ubuzima bw'amafiyeri, irimo kuba wadefiriza, irimo kuba wakwambara izo timba, irimo kuba wakwambara ibyo ayo mashanete yo mu ijosi, irimo kuba wakwambara ipantaro z'amacupa. Mbega ubwo buzima harimo ibintu, mbega byose birimo muri iyo nzira yagutse. Arangije aravuga ngo ariko hari n'inzira ifunganye. Iyi nzira ifunganye irimo amahwa, irimo ubunyerere, irimo umuriro, irimo amacupa, ibimene by'amacupa, irimo ibigeragezo, irimo ibihanda byinshi. Ariko njyewe ndangije ndavuga ni mu byo byose, izi nzira ni ebyiri. Reka mve muri iyi nzira yagutse narindimo, ahasigaye njye muri iyi nzira ifunganye. None izo nzira ni ebyiri, hari inzira yagutse n'inzira ifunganye, udusobanuriye n'uburyo arizo se? Nk'umuntu uri muri ubwo buzima bwa gisitari ashaka wenda guhinduka akajya muri iyo nzira ifunganye, ntashobora kumva ko ari inzira igoye itarimo ubwisanzure, inzira ikakaye ku buryo byamutera ubwoba bwo kutayijyamo? Urakoze cyane, buriya ndashaka kukubwira ubuzima buzima. Twese tuvuga ko turi bazima, ariko buriya ucunze neza ntabwo twese turi bazima. Kubera iki? Buriya ndahamya neza twebwe bibiri ivuga ngo ikibiri ivuga ngo kera twari abanyamahanga, twari abo kurimbuka. Ariko Yesu yemera kuvuga ngo bariya bapagani, bari abantu bari mu byaha, bari abari mu buzima bw'amafiyeri, reka nabo nemere kubitangira mena amaraso kugira ngo nabo bahabwe ubugingo, bahabwe agakiza. Noneho umunsi Yesu yamenaga amaraso nibwo twabari abanyamahanga. Imiryango yemerwaga yari imiryango 12 y'Abisiraheli, twebwe ntabwo twari turimo. Ariko Yesu yemera kumena ayo maraso kugira ngo natwe duhabwe agakiza. Noneho tumaze kwakira ku gakiza, ndahamya neza nicyo gihe twakiriye ubuzima. Mbese ibyo twabisanisha nko gufata umwana w'umunyeshuri utaragera mu ishuri. Mu ishuri ku bantu wenda babizi bazi ko umuntu iyo ageze mu ishuri atangira guhura n'ibigeragezo atari asanzwe ahura nabyo akiri mu rugo. Hari ibihano
kwihanganira bamwiba n'iki byose ibyo twabihuza n'umunyeshuri uvuye mu rugo agiye ku ishuri mu byukuri abanza guca mu bintu bikomeye ariko nyuma ku musozo wabyo akakira ubuzima bwiza niko twabisanisha muri make urakoze cyane kuri kurubwo bunganiza umaye urakoze cyane Imana igumugisha ndashaka kukubwira kuri icyo kintu kera twari abanyamahanga ni twari ubwoko ariko Yesu amena maraso abisiraheli kugira ngo bababarirwe ibyaha hari abatangaga inuma hari abatangaga amapfizi hari abatangaga inama kugira ngo babarirwe ibyaha ariko Yesu yemera gufata amaraso ye yemera kuyamena kugira ngo natwe abanyamahanga duhinduke ubwoko bw'Imana natwe duhabwa agakiza guhera icyo gihe Yesu umunsi yaducunguraga nibwo twagize ubuzima ariko nago twari dufite ubuzima buzima kuko hari abamwemeye hari n'abataramwemeye none uwemeye kumwemera akikorera umusaraba uwo yaramukurikiye yakiriwe ubuzima buzima ariko ndashaka kukubwira icyo kintu buriya ubuzima buratandukanye buriya ubuzima bw'umwana wiga abayo butandukanye n'umwana wiga utaha cyane kubera ko ubuzima bw'umwana wiga uba mu kigo nabwo asurwa buri munsi asurwa rimwe mu kwezi kandi uyu mwana wiga muri enterina uyu mwana hari byinshi ahurira nabyo mu kigo hari ukurya nabi hari igiharya nabi hari igihe koga bari hatari hari igihe no kunywa biba bigoye urumva agakurira mu buzima butandukanye ariko uyu mwana wigataha aragenda kiga yarangiza kitahira akajya kureba ababyeyi akareba incuti akajya kuryoshya nkuko babivuga muri iki gihe ariko ndagira ngo ngubwire ngo ubuzima bw'umwana wigubayo butandukanye n'ubuzima bw'umwana wigataha niki nshaka kubihuza nibyo narindi kuvuga uyu muntu wakire Yesu umwami n'umukiza nubwo yakumva ngo iyi nzira irafunganye ndashaka kukubwira hari inzira yagutse ariko ifite iherezo ribi hari n'inzira ifunganye ariko ifite iherezo ryiza sinzi wenda nibyo icyo kintu urimo uragisobanukirwa neza iyi nzira nubwo ifunganye ariko iherezo ni ryiza ariko iyi nzira nubwo yagutse iherezo ntabwo ari sawa bo hanyuma waruri kudusobanurira ibijyanye n'inzira ebyiri zitandukanye inzira yagutse n'inzira ifunganye wakomeza wihutisha kugira ngo dusoze twumve ndetse n'ubuhamya neza murakoze cyane ni ukuvuga ngo izi nzira ebyiri iyi nzira ifunganye iyi nzira ifunganye uhuriramo na byinshi uhuriramo n'ibigeragezo ariko nubwo uhuriramo n'ibigeragezo ntabwo uburi wenyine kubera iki Imana ibiri kumwe nawe ariko iyi nzira yagutse icyambere uzahuriramo n'iki uzahuriramo no kunywa inzoga kandi reka nkubanze nkubaze ubundi kunywa inzoga iyo unywa inzoga iherezo ntabwo rishobora kuba ryiza ubundi hari uburyo unywa inzoga zikakurenga uyu muntu wanywa izi nzoga ntabwo iherezo rishobora kuba ryiza hari muri iyi nzira yagutse harimo ubusambanyi kandi umuntu winjiye mu nzira y'ubusambanye nabwo uyu muntu iherezo riba ryiza iyi nzira yagutse irimo ibyaha byinshi ariko iyi nzira ifunganye ni wemera kwikorera umusaraba ukemera gukurikira Yesu Yesu yavuze ngo abashaka kunkurikira nimwemere kwikorera umusaraba nimumara kwikorera umusaraba maze munkurikire ndashaka kubibutsa umukristo yahuye n'ibigeragezo ahura n'intambara agera mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu aho ngaho araharenga ariko ndagira ngo nkubwire yahuye n'intambara nyinshi ariko ndajya nkubwire iherezo ryabaye ryiza urumva kubera ko yageze muri iyi nzira ifunganye we Imana imwambika imbaraga zo kunyura muri iyi nzira arangije agira iherezo ryiza ariko iyo nzira yagutse reka nkubwire ni inzira ubundi hari inzira unyuramo ukabasha kugera ku cyo ushaka kugeraho wenda tuvuge nimba ushaka kuva Iremera cyangwa Iremera ujya ahantu runaka ukavuga ati mubyo byose ninyura muri uyu muhanda ndagerayo vuba ariko hari n'inzira unyuramo ukavuga ngo iyi nzira nubwo iruhije ariko nzahagera mu byari byo byose bingoye ariko ari sawa niki nshaka kubisobanura ku buryo bwumvikana buriya icyatumye nkubwira ku buzima bw'umwana wigubayo n'ubuzima bw'umwana wigutaha buriya ndagira ngo nkubwire ngo iyo ujya ku ishuri mu gitondo hari ibyo bagupfunyikira hari abagupfunyikira umugati hari abagushyira igikoma muri gurude mu bana bagize umugisha iwabo bakakurira muri ubwo buzima bazifite ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari n'umwana wiga muri enterina ari ukanywa icyo ku ishuri uwo ngo ntabwo akibona buri munsi rero ndagira ngo nkubwire ngo ubuhamya wenda nashakaga kubabwira izi nzira nubwo ari ebyiri njye nahisemo kuva muri iyo nzira isa nkaho yagutse nyura muri iyi nzira ifunganye ariko ndagira ngo nkubwire ku munsi wa none nabonye imirimo y'Imana nabonye gukora kw'Imana hari akantu wari ukomojeho gatoya ngo k'ibijyanye no kunywa inzoga hari umuntu ushobora kuba adukurikiye wenda
yikundira ko banywa inzoga ariko yakumva uvuze gutyo akumva ko usa nkaho bigarutseho ko ari icyaha cyane mu gihe bamwe bavuga ko kunywa inzoga bamwe bajya bavuga ngo kubwa inda yawe yakunaniye wanywa gake sinzi hari umuntu ushobora guhita kureba nabi ngo use uraza urwanya yego ntituri mu kiganiro cy'ubuzima tuzagera igihe nabyo tubizeho tubiganireho neza wenda ububi bw'inzoga n'ububi bw'ibindi bintu byangiza umubiri ariko hari umuntu ushobora guhita kureba nabi ngo ese urashaka kurwanya inzoga wamusobanura neza se kunywa inzoga ni bibi bite se kunywa gake byo hari icyo byakwangiza kunywa nyinshi ukamusobanura muri make murakoze cyane reka nsobanure kuri uwo muntu uyu muntu aburiya ngo kubwinda nini ngo yakunaniye unywe gakeye ariko reka nkubwire suka inzoga tutazinyweye inzoga twarazinyweye ngo ziranaryoha cyane inzoga bitewe reka nkubwire ubundi hari uburyo bubiri hari ubuzima uba mubuka kuryohera kandi nyamara hari abo hari nabandi busharirira ariko hari n'ubuzima ubamo nawe ubwawe nubwo nabo budash nabo bwakagombye gusharirira bukaba ryohera yarangiza akavuga ngo buriya ngo kunywa gacupa kamwe ngo ubundi ngo inywe nyinshi ngo karengera ngo nibyo ngo bigora ngo ngiye unywe ngo gakeya ngo nushkwane n'abantu ngo kabana n'abantu neza ngo ibyo ngo ni sawa ngo rwose ngo tujye tugerageza ngo tunywe gakeya kubwa inda nini yakunani ariko reka mbibaritse ubundi ko abantu barimo baravuga ngo nyine ngo reka ngo nabwo twanywe imitobe ngo nabwo ngo twanywe ibyayi ngo reka ngo ibikoma ngo ibiki reka ngo ubwire ubundi cyumenyereje umubiri nicyo wakira ubundi umubiri iyo umenyereje itabi wakira itabi iyo umenyereje inzoga wakira inzoga rero kuvuga ngo kunywa kamwe iyo unyweye kamwe nta kindi kiba gisigaye habasigaye kunywa tubiri iyo unyweye tubiri nta kindi kiba gisigaye ni ukunywa dutatu utwo dutatu nihandushe dukahubwo we zamaze kukurenga ariko reka nkubwire buri umubiri bisaba kufatira na hakirikare hari abantu numva birirwa baseka abantu ngo yewe ngo ngewe ngo reka ngo nabwo nanywe imitobe ngo reka ngo nabwo nanywe ibyayi ngo nabwo nanywe ibikoma ariko reka nkubwire aho kugira ngo nkwe inzoga ngewe nanywe igikoma kubera iki buriya ndashaka kugusobanura kuri iki kintu buriya inzoga nimbi pe inzoga nimbi cyane kubera ko buriya ndahamya neza ko nta muntu wari wumva wapfuye yaretse inzoga nta muntu ugipfa yaretse inzoga ariko inzoga zica umuntu kubera iki hari utwara akaba yakora impanuka uretse wenda reka no kujya kuri ibyo wenda kubwo wenda ibyo inzoga zishobora gukoresha umuntu ahubwo ndagira ngo nkubwire uburyo inzoga ubwazo zishobora no kuguhindura kandi ugatangira unywa kamwe ukagera kuri tubiri kandi bikaba byanashoboka ko wagera kuri dutatu ariko reka nkubwire buriya wowe ubwawe ufite ubushobozi bwo kureka inzoga uramutse ufashe icyumweru kimwe inzoga iryo cupa rimwe wanywa ukareka ntacyo waba ariko niyo mpamvu nshaka kugusobanurira ngo inzoga ntabwo ari ikintu cyiza niyo mpamvu ngusabye kugira ngo niba ari inzoga twarazinywe ndabyibuka nigeze kunywa inzoga yitwaga gitoko iyo ni inzoga yazaga mu gashashi ako gashashi ebana iyo nzoga yararyoheraga pe ariko iyo wamaraga kunywa agashashi ka mbere ibyakubagaho wagendeshaga amavi ndabyibuka nigeze kuyinywa ahasigaye rwose muri karitsiye pe ndabyibuka nibwo bwa mbere nari nyweye inzoga mu buzima ariko ndangije iragendera iramfatira impindura undi muntu kabisa noneho ndagenda nikubita hasi abantu baravuga ati runaka none amagambo abamesha hari umuntu unywa inzoga akagira amagambo menshi hari n'umuntu unywa inzoga yewe n'amagambo akabura urumva ariko ndagira ngo mubwire yewe muntu unywa inzoga yewe muntu unywa itabi yewe muntu usambana yewe muntu ukora ibyaha bigiye bitandukanye icyaha cyose ukora ndashaka kukubwira ko icyaha ntabwo ari cyiza ikintu cya mbere icyaha kikwica nabi icyaha cyica ubugingo icyaha kirakurimbuza ariko reka mubwire niba ari ubuzima bw'ubusitari twabubayemo niba ari ubuzima bwo kuryoshya twararyoheje niba ari izo nzoga twarazinyweye niba ari ubwo buzima ubona urimo bujye butandukanye natwe ubwo buzima twabunyuzemo reka rata nkwibwirire yewe muntu ubwo buzima bw'ibyo byaha bureke we wakire Yesu numara kwakira Yesu reka nkubwire buriya kugira ngo unyumve neza buriya biragusaba gufata uyu mwanya cyangwa se nimba waranyweye izo nzoga cyangwa waranyweye n'iryo tabi cyangwa waranyuze muri ubwo buzima butandukanye reka icyo gihe cyarangiye bikubere urwibutso rw'ubundi buzima ugiye kwinjiramo ubwo buzima bundi ugiye kwinjiramo reka ahubwo bukubere bwiza kurusha ubwo watambutsemo reka wowe wihe intego uvuge ngo niba naranywaga inzoga reka muri uyu mwaka wa 2021 mfate umwanzuro wo kureka inzoga niba naranywaga itabi reka muri uyu mwaka wa 2021 niyo napfa ndetse itabi ariko nzabona ijuru reka wowe ubwawe
nawe wumve ko icyaha cyose wakoze muri uyu mwaka 2021 reka icyo cyaha witandukanye nacyo unyure muri iyi nzira nakubwiraga ifunganye reka nkubwire iyi nzira nubwo ubona irimira iruhije pe nabwo ari ku bantu bose imana ihamagara mu buryo butandukanye hari uwihamagara ikamuhamagara uwo muntu agahura n'ibigeragezo hari n'uwihamagara uwo muntu agahura n'ibisubizo urumva kubera ko imana ireba imbaraga z'umuntu ireba imbaraga umuntu afite ireba kwihangana mfite ikareba kwihangana kwa runaka hari igihe gasanga runaka afite kwihangana gukomeye kurusha kwanjye uyu muntu aba afite imbaraga zo kwihangana kurusha uko nakwihangana ariko ndagira ngo nkubwire nawe ubwawe uri kunkurikira nawe uri gukurikira uri kudukurikira reka nkubwire ngo nawe gerageza uko ushoboye wumve ko ubwo buzima bw'ibyaha bwose ubwo buzima urimo twabunyuzemo pe ariko ndeba muri kano kanya nta kintu mbaye pe ntacyo mbaye urumva ariko sinakubwira ngo n'ubundi urimo urabona n'ubundi gutwika pe nakubwira ko natwitse urumva niba rugushya nk'uko mubivuga haba hahiye mu bigaragara kubera ko igituma muvuga ko hahiye niki n'uburyo muba mwambaye igituma muvuga ko hahiye niki n'uburyo mwebwe ubwanyu muba mwumva ko wenda hari ibyahindutse muri mwebwe ariko ndagira ngo mbabwire niba rugutwikana n'uyu munsi turacyatwika ariko noneho dutwika dufite Kristo urumva kubera ko twebwe dutwika iki twebwe duhangana n'ibyaha tukabitwika tukabikongora kabisa urumva hari abamama bavuze ngo tumeze nk'ibisasu ngaho tugeze ngo turakandagira ngo tukashwanyuza ngaho tugeze ngo tugashwanyuza ariko reka nkubwire impamvu bari abamama bavuze ari amagambo nayo hari imbaraga Imana yabahaye ibaha ubundi butware bwo kuba batinyuka kugera ahandi hantu umuntu wese atapfa kugera kubera ko hari ahantu umupagani yagera hari n'ahantu umukristo atagera kubera iki umukristo ntashobora kugera mu kabari ariko umupagani we kugera mu kabari ni ibintu bye ariko nanone kubona umupagani kugira ngo azapfe kugera mu rusengero ni imbaraga z'imana niyo mpamvu nshaka kugutangariza aya magambo buriya hejuru y'izo mbaraga hejuru y'ubwo butware bw'umwanzi reka imana ikwambike imbaraga reka imana iguhe ubushobozi nawe kugira ngo ugire ibyo ushwanyuza nawe reka ugire ibyo unaniza reka unanize uwo mwuka w'inzoga uwo mwuka ugutera kunywa inzoga ukubwira ko uramutse urayo utanywa y'icupa wapfa reka uwo mwuka uwutesha agaciro reka uwo mwuka ukubwira ko uramutse ubuze itabi wapfa reka uwo mwuka uwushwanyuze reka uwo mwuka ukubwira ko uramutse umaze icyumweru udasambana wapfa reka nkubwire ngo uwo mwuka reka uwutesha agaciro reka mu yandi magambo uhinduke undi muntu wakira impinduka uve mu buzima urimo wakira ubundi buzima nubwo nakiriye buno buzima bwo kwakira Kristo intambara zirimo ariko nyuma y'izo ntambara hari ubuzima bwiza ariko umuntu uri mu byaha hanyuma y'ibyo byaha hari ugupfa ariko reka nkubwire hari imigambi ibiri satani ashaka gufata abantu akabakura mu mugambi mwiza imana ibafiteho satani akabashyira mu byaha kubera ko abizi neza akazarimbuka ashaka abayoboke barimbukana ariko imana irashaka gukura abantu mu byaha ikabaha agakiza niyo mpamvu ngusabye kugira ngo biragusaba kugira ngo wowe ubwawe pawulo yavuze ngo iki pawulo yaravuze ngo ibyari inyungu zanjye ngo nabihinduye igihombo kubwo kurunga kristo reka nawe niba ubona ko iryo taba ari inyungu zawe iryo taba ryirengagize niba ubona ko izo nzoga ari inyungu kuri wowe izo nzoga uzirengagize ibyo byose ubirenge noneho wakire Yesu akwambika imbaraga aguhindura undi muntu kandi ndakubwiza ukuri uzabona ineza y'Imana uzagaruka uje gushimira Imana kandi ni ukuri ndashimira Imana ko ndimo ndabyumva hari icyo Imana ikoze kandi hari ibyihinduye kandi hari ibyiremye urumva kubera ko ubwo buzima bwose nubwo bwaba bukomeye hari ubuzima bw'Imana hari ubuzima bw'impinduka hari ubuzima bwo guhindurwa Imana ikagukura mu bupfu ikaguha ubuzima ariko hari n'abantu bava mu buzima bakajya mu bupfu satani akabakura mu buzima akabashyira mu bupfu ariko hari abo Imana ikura mu bupfu ikabashyira mu buzima ndagira ngo nkubwire mwene data uri kunkurikira yewe muntu uri mu byaha ndashaka kukubwira ngo va muri ibyo bintu urimo wakire Yesu nawe azakugeza ku butsinzi wowe umanike ibendera ryo kunesha ahasigaye Kristo azabana nawe nusonza Imana izabana nawe nurwara Imana izabana nawe mu burwayi ntabwo nigeze mbabwira cyane wenda ku uburyo naje gukira ariko ndahamya neza tuzabiganiraho ubuhamya ni burebure mu gice cya gatatu tuzabuganiraho ariko ndagira ngo mwene data aho uri hose wumve ko Imana igiye kubana nawe muri uyu mwaka 2021 wumve ko Imana igiye gutanga impinduka muri uyu mwaka 2021 reka wenda duhinire aha ngaha ndahamya neza mu kindi gice nabwo tuzaganira Imana iduhane umugisha murakoze cyane.
Nereka tugushimire cyane kuri ubu buhamya bwiza umaze kutugezaho bw'igice cya kabiri. Tubonereho no kurarikira umuntu dukurikiye ubuhamya bw'igice cya gatatu ari nabwo buzaza bwibanzemo ibintu byinshi cyane byose. Ibintu byose byakubayeho mbese turarikiye umuntu dukurikiye kuzabukurikirana ntazacikwa. Yego. Ariko ndimo numva twasengera abantu bari muri ubwo buzima kubera ko kureka inzoga ntabwo ari ibintu byoroshye kandi kureka itabi nabwo si ibintu byoroshye kubera ko uwo mubiri uba waramaze kumenyereza ibyo byose. Ariko ndagira ngo dusenge, nashakaga gusaba Imana igafata abo bantu bari muri ubwo buzima muri iyo sayo y'ibyaha ikabakuramo yarangiza ikabaha ubuzima. Kandi ndahamya neza ko aho bari hose bari kudukurikira bumve ko hari ikimana igiye gukora, bumve ko hari impinduka Imana igiye gutanga. Biragusaba kubigiramo ubushake, wowe wizera Imana uyihanga amaso. Ahasigaye numara kuyizera nk'umwami n'umutabazi mu buzima bwawe, hari ibyo Imana iri butabare, hari ibyo Imana iri bukwambutse, hari ibyo Imana iri bukurenze. Ndagira ngo dusenge Imana kandi aho uri hose ugire kwizera. Mana data wa twese nyaguhora ku ngoma, uri Imana ikomeye, uri Imana ikura mu bupfu igashyira mu buzima, kandi uri Imana igihindura umuntu ikamukura mu buzima bubi ikamushyira mu buzima bwiza. Data mwiza, wankuye kure, wankuye mu buzima bukomeye cyane, wankuye mu buzima bugoye, wankuye mu buzima buteye ubwoba, wankuye mu buzima Uwiteka Nyiringabo Imana n'ahandi nabonaga uretse gupfa, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana aho ngaho warahanambukije. Niyo mpamvu Uwiteka Nyiringabo Imana nsengeye abantu bari mu byaha bijye bitandukanye. Reka uyu muntu Uwiteka Nyiringabo Imana inzoga zagize imbata, reka Uwiteka Nyiringabo Imana umukure muri ubwo bubata bw'inzoga, reka uyu muntu itabi ryagize imbata, reka umukure muri ubwo bubata bw'itabi, reka uyu muntu ubusambanyi bwahinduye imbata, reka umukure muri ubu bubata bw'ubusambanyi, reka Uwiteka Nyiringabo Imana usanganira abo bantu, reka Uwiteka ugende ubinure, reka ubakure muri ayo maboko y'umwanzi, reka ugende ucagagure iyo minyururu y'ikuzimu, reka ucagagure iyo minyururu Satani yababohesheje, reka Uwiteka Nyiringabo Imana ubakure muri ubwo buzima bw'ubupfu, ahasigaye ubashyire mu buzima buzima, reka Uwiteka Nyiringabo Imana ubagirire neza, reka utange impinduka kuri bo, reka utange imbaraga kuri bo, reka usuke umwuka wera muri bo, reka Uwiteka Nyiringabo Imana ubuzuze amashimwe, reka Uwiteka Nyiringabo Imana ubahindure uwo ushaka kubahinduka bo, reka Uwiteka Nyiringabo Imana ukomeze ukore byinshi ku buzima bwabo. Kandi ndagushimiye ko hari ibyo ukoze, kandi ndagushimiye ko hari indwara ukijije, kandi ndagushimiye ko hari abo ukuye mu buzima bw'ibyaha, kandi ndagushimiye ko hari abo uremeye ubuzima. Uwiteka Nyiringabo Imana izina ryawe nirishimwe. Ndagushimiye kuri Imana yumva gusenga, ibyo byose mbisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Amahoro y'Imana abane namwe. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze mwakire impinduka, mwakire umugisha uva mu biganza by'Imana, uva mu maboko y'Imana. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom. This is Maximed TV. This is Maximed TV. Maximed, link up with the world.